Kanya turi gukatisha amatike ngo tuze iwanyu, nituza iwanyu turabatsinda, turabakandagira. Ayo ni amagambo y'umutoza wa Rayon Sports, reka ari kugenda avuga mu mihanda. Naho abafana bo nibadukubitirayo bwa kabiri, ntituzongera kubafana. Imyitozo idasanzwe yo kuza kubacundagura, turi gukora imyitozo za buri munsi, turi kugorora ingingo mubiri. Aho ritenseri urapfuye, genda gake, genda gake, nutatwitondera nitumara turi gukatisha amatike, tugiye kuza iwanyu, tuzaza iwanyu, tuzagucundagura uzibaza. Tugiye kuzamuka, tuzagucundagura, nitugera aho ngaho uzamenye yuko upfuye, uzamenye yuko ugiye gutamira ibitego bigera muri 12 bya bwerere mu minota za mbere. Tugiye gukora agasha, twazanye abakinnyi basumba Ronaldo mu gucenga, bafite uburebure wagira ni Hrithik Roshan, mu burebure wagira ni Haaland, mu gucenga wagira ngo ni Messi. Nakubwira ritenseri ico, nushaka umupira uguhagarika yuko umenye yuko ugiye gupfa. Amakipe yuko agiye kukwihuriraho, agiye kugutsinda ibitego bigera muri 12. Ayo ni amagambo y'umutoza wa Rayon Sports. Ese bizaba? Reka tubyitege turebe. Icyo ngusaba ni ugukora subscribe, ubundi nkazakunyuzaho live ukirebera. Ya, umurwanyi kuri magazine ubusanzwe ukora subscribe.